reka anongere mbahe ikaze nanone ku Ibendera TV nk'ibisanzwe nizere ko mumeze neza aho muri hose nizere ko mukomeje kugira impagarike n'ubugingo hirya no hino aho mudukurikira muherereye mu bice bitandukanye bigize isi turabasuje rero kandi birumvikana anikaze mu nkuru tubagezaho nona haravugwa inkuru y'umubabaro n'agahinda iturutse mu gihugu cya Uganda ubu amarira ni yose nyuma yuko muri iki gihugu cya Uganda abasirikare babiri kandi bakomeye mu ngabo z'igihugu cya Uganda bamaze gupfa aba bakaba bazize iki byose ndaje tubirambura ariko nyemererana none mfate aka kanya mbashimire ndabashimiye cyane mwe mubana natwe umunsi ku munsi mugakurikira inkuru n'ibiganiro tubagezaho hano ku Ibendera TV ndabashimira kandi mwe mwakoze subscribe kuri channel yacu ari nako nibutsa mwe mutarabikora kubikora ubundi tukajya dusangira amakuru anyuranye n'ibiganiro tubagezaho hano ku Ibendera TV icyo bigufasha wowe ukora subscriber nuko iyo dushyizeho inkuru uhita ubona notification ako kanya utiriwe ujya gushakisha rero urumva ko inkuru zikwizanira utagombye gutakaza umwanya wawe aha ni ku Ibendera TV nitwa na Kriti Ntirushwa ikaze abajenerali babiri ba UPDF bishwe n'impanuka ikomeye yabaye ku munsi w'ejo UPDF bisobanuye Uganda People's Defense Force no kuvuga ingabo z'igihugu cya Uganda aba rero nibo baciwemo igikuba muri iki gitondo aho amarira ari menshi nyuma y'inkuru mbi kandi yakababaro ivuga ko abajenerali babiri bakomeye muri izi ngabo bitabye imana bazize impanuka abasirikare ni Brigadier General Retired Frank Katende Kambade na Brigadier General Fred Itwi na Masiko bombi bo mu ngabo za Uganda bombi bakaba bapfuye bazize impanuka y'imodoka nk'uko nabibabwiye haruguru muri Nyakanga umwaka ushize nibwo Brigadier General Kambade n'abandi basirikare bakuru barimo General Kale Kayihura wigeze kuyobora polisi ya Uganda bari bashyizwe mu kiruhuko cy'izabukuru Brigadier General Fred Itwi na Masiko yapfuye we yarakiri mu kazi akaba yari umuyobozi ushinzwe amahugurwa mu ngabo za Uganda zirwanira ku butaka inkuru y'urupfu rw'abajenerali bombi yemejwe n'umuvugizi wungirije w'igisirikare cya Uganda Colonel Deo Akiki mu butumwa yanyujije ku rukuta rwe rwa X yavuze ko gutakaza abasirikare bombi ari ibintu bibabaje akaba yagaragaje ko kuba aba basirikare bombi bapfuye nyuma y'iminsi mike Uganda itakaje Sara Mateke wahoze ari umunyamabanga wa leta ushinzwe ingabo n'abazihozemo ari igihombo gikomeye kuri iki gihugu cya Uganda aha Deo yagize ati ni gute twakwitega kumva iki gihombo mu gihe gito nk'iki ngiki umunyamabanga wa leta ushinzwe ingabo Honorable Sara Mateke Brigadier General Retired Kambade ndetse n'umuyobozi wacu ushinzwe amahugurwa mu ngabo zirwanira ku butaka Brigadier General Fred Twina Masiko bakoze impanuka bose bagiye gutyo Imana ikomeze imiryango yabo n'ibihe bigoye
Amakuru avuga ko bari abasirikare bombi bapfuye ejo kuwa gatano ubwo imodoka barimo ifite plaque H4DF258888 yakoraga impanuka. Impanuka bivugwa ko yabereye ahitwa Rukaya mu muhanda uhuza imijyi ya Kampala na Masaka ni mu gihugu cya Uganda. Bose rero bakaba bamaze kwitaba Imana aho ari inkuru ibabaje kandi ikomeje kugenda ikora ku mitima ya abatari bakeya cyane cyane abo mu gihugu cya Uganda. Reka twizere ko rero ababuze aba bakomeza kugenda bihangana, ariko kandi n'igihugu cya Uganda by'umwihariko ingabo z'iki gihugu bagakomeza kwihangana kubwo gutakaza izi nkingi za mwamba ebyiri z'iki gisirikare cya Uganda. Tuganye ku musozo rero w'iyi nkuru twabagezagaho hano ku Ibendera TV. Nizere ko mwe mudukurikira muri mu bice bitandukanye hirya no hino mukomeza kugenda munogerwa n'inkuru tubagezaho, ari nako kandi dukomeza guhamagarira mwe mutarakora subscribe kuri channel yacu kubikora, ubundi tugakomeza kugenda tubana mu nkuru zitandukanye tubategurira kandi tukabagezaho. Birumvikana nitwa na Kriti Ntirushwa, aha ni ku Ibendera TV. Ereka mbashimire kandi mbasezeraho mwererweho mugira amahoro n'amahirwe, abagiye guhaha muhahe kandi muronke, abandi mukomeze kugira ubuzima buzira umuze, mwererweho.